twongeye turatomboye bana b'Imana kuba duhamagana Nyagasani kugira ngo tugire neza ku mpuhwe ze. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amen. Amahoro bana b'Imana, muhumure, Imana iradukunda. Ije kudukiza kuri wa kane w'icyumweru cya 19 mu byumweru bisanzwe, none tariki 14 Kanama 2025, ubwo duhimbaza Mutagatifu Maximilian Kolbe wahowe Imana. Ngaya masomo ngiye kuduhuza n'ab'ijuru. Isomo rya mu gitabo cya Yozuwe, umutwe wa 3 umurongo wa 7 kugeza kwa 10, umurongo wa 11 n'uwa 13 kugeza kwa 17. Yozuwe n'imbaga yose y'Abayisiraheli bagera kuri Yorodani. Uwo arabwira Yozuwe ati, uyu munsi natangira kukubahiriza mu maso ya Isiraheli kugira ngo bamenye ko nzaba ndi kumwe nawe nkuko nabanye na Musa. Naho wowe uhe iri tegeko abahereza bitambo baheka ubushyinguro uti, nimugera ku nkombe y'amazi ya Yorodani muhagarare muri Yorodani. Yozuwe abwira Abayisiraheli ati, nimwigire hino maze mwumve ijambo ry'Uhoraho Imana yanyu. Nuko Yozuwe aravuga ati, ibi nibyo muzamenyeraho ko Imana nyir'ubuzima iri muri mwe. Dore ubushyinguro bw'isezerano ry'umugenga w'isi yose bugiye kubanziriza muri Yorodani. Ubwo abahereza bitambo bahetse ubushyinguro bw'isezerano ry'Uhoraho umugenga w'isi yose niba bashinga ibirenge mu mazi ya Yorodani, ako kanya amazi ya Yorodani amanuka ava mu masoko aracikamo kabiri maze yibumbire mu kizenga kimwe. Nuko imbaga isohoka mu mahema yayo kugira ngo yambuke Yorodani, naho abahereza bitambo bahetse ubushyinguro bw'isezerano bayigenda imbere. Abahetse ubushyinguro bw'isezerano bagikandagira amazi yo ku nkengero, ko kandi amazi ya Yorodani asendera ku nkombe zombi igihe cyose gisarura. Ako kanya amazi yamanukaga ava mu masoko arahagarara maze yibumbira hamwe icyarimwe kure cyane ahitwa Dama, umujyi uri hafi ya Saritani. Naho amazi yamanukaga ajya mu nyanja ya Araba, ariyo nyanja y'umunyu, arakama rwose, maze imbaga yambukira ahateganye na Yeriko. Nuko abahereza bitambo baheka ubushyinguro bw'isezerano ry'Uhoraho bahagarara ku butaka bwumutse muri Yorodani rwagati, mu gihe Isiraheli yose yambukiraga ahumutse. Abahereza bitambo ntibanyeganyega kugeza ubwo imbaga yose yari imaze kwambuka Yorodani. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi 114. Alleluya. Igihe Abayisiraheli basohotse mu Misiri, inzu ya Yakobo ikava mu gihugu cy'abanyamahanga, Yuda yahindutse igicumbi cy'Uhoraho, Isiraheli ihinduka ingarigari ye. Inyanja yarababonye irahunga, Yorodani nayo irakimirana isubira inyuma. Imisozi miremire isimbagurika nk'amafizi y'intama, n'utununga dusimbagurika nk'abana b'intama. Mbe nyanja, utewe n'iki guhunga? Nawe Yorodani, utewe n'iki gukimirana usubira inyuma? Mbe misozi miremire, mutewe n'iki gusimbagurika nk'amafizi y'intama? Namwe tununga, mutewe n'iki gusimbagurikira nk'abana b'intama? Alleluya. Nyagasani Yezu nabane namwe. Amagambo mw'Ivanjili ntagatifu yanditswe na Matayo, umutwe wa 18, umurongo wa 21 kugeza ku 35, n'umutwe wa 19 umurongo wa mbere. Muri icyo gihe Petero yegera Yezu aramubaza ati, Nyagasani, uwo tuvindimwe nacumuraho nzamubabarire kangahe? Nzageza ku nshuro ndwi? Yezu aramusubiza ati, sinkubuye kugeza kuri 7, ahubwo kuri 77. Nuko rero ingoma y'ijuru imeze nk'umwami washatse ko abagaragu be bamumurikira ibintu bye. Atangiye kumurikisha, bamuzanira umwe wari umurimo amatare n'ibihumbi 10. Uwo muntu abuze icyo yishyura, shebuja ategeka ko bamugura, we n'umugore n'abana be n'ibyo byose. Bityo akaba yishyuye umwenda we. Nuko arapfukama, arunama, avuga ati, nyorohera nzakwishyura byose. Shebuja agize impuhwe, aramurekura kandi amurekera uwo mwenda we. Uwo mugaragu akivaho, ahura n'umwe muri bagenzi be wari umurimo umwenda w'amadenari 100, amufata mu muhogo, aramuniga ati, ishyura ibyo ndimo byose. Nuko mugenzi we amupfukama imbere, aramwinginga ati, nyorohera nzakwishyura. Ariko undi ntiyabyemera, ahubwo aragenda muruha mu nzu y'imbohe kugeza igihe yishyuriye umwenda we. Bagenzi be babibonye birabarakaza cyane, niko kujya kubwira shebuja ibyabaye byose. Nuko shebuja aramutumiza, aramubwira ati, wa mugaragu mubi we, nakurekeye umwenda wawe wose kuko unyinginze. Wowe se ntiwagombaga kugirira mugenzi wawe impuhwe nkuko nazikugiriye? Shebuja ararakara, amugabiza bamubabazaga kugeza igihe yishyuriye umwenda we wose. Nguko Data wo mu ijuru azabagirira nimutababarira bagenzi banyu mubikuye ku mutima. Yezu amaze gutanga izo nyigisho ava mu Galileya ajya mu ntara ya Yudeya iri hakurya ya Yorodani.
iyo ni ivanjiri ntagatifu. Bayoboke b'Imana nimugire amahoro. Aha tugeze ni kuri buri munsi uze kugira ikindi gishya wiyongera ku byo Nyagasani aguha buri munsi. Nyuma yo kumva ijambo ry'Imana uze guhinduka, dore ko akenshi tuba twahindanye. Nyagasani agashaka kudusukura akoresheje ijambo rye. Amasomo uyu munsi akize ku ijambo bita imbabazi, la miséricorde, le pardon. Muri gategisima ya Kiliziya Gatolika, le péché et la miséricorde. Mu gihe umurongo w'Imana icyaha gihamagara imbabazi zayo, impuhwe zayo, mu murongo w'abantu akenshi icyaha gihamagara igihano. Ese uzi ko bimeze iyo umugenzi wakoze icyaha ntabwo uhita umutabariza imihoro, amacumu, imigera, ibibando n'ibindi byinshi cyane bimuza amahoro? Nawe imbabazi ziri wawe. Imbabazi buri munsi. Mu kwakira imbabazi ndetse no gutanga imbabazi, gusaba no gutanga imbabazi hamwe n'amasomo y'uno munsi, tujye kuzirikana ingingo 3 za kudufasha kwakira neza imbabazi z'Imana, bityo natwe dutanga imbabazi. Ingingo ya mbere iritwa umubare 7 muri Bibiliya. Ingingo ya kabiri iraza kwitwa isengesho rya Dawe uri mu ijuru. Ingingo ya gatatu iraza kwitwa kwitanga. Ubwo tuza kureba ubwitange bwa Maximilian Kolbe wahawe Imana. Reka duhere ku ngingo ya mbere, ingingo bita umubare 7. Uyu mubare 7 Petero yagarutse muri Bibiliya urerekeza kuri perfection, ubutungane, ikintu gishyitse. Rero kuba ukoreshejwe na Yezu muri aka kanya akavuga ati imbabazi ntabwo ari uko abara kugeza kuri 7 gusa, ahubwo 770 birenze 7 nuko abara kugeza ku ndunduro. Pardonner jusqu'à l'infini. Utabara. Umubare none tubona mu gitabo cy'intangiriro aho batubwira imbabazi, ubwo batubwira 770 ko ari umubare wo kwihorera, nkuko tubisanga mu gitabo cy'intangiriro umutwe wa 4 umurongo wa 23 kugeza ku 24. Reka duhasome ubyiyumvire. Lameki abwira abagore ati, Adana Sila nimuntege amatwi, bagore ba Lameki nimwumve ijambo ryanjye. Nishe umugabo ankomerekeje, nica n'umwana asaritse. Ubwo Kayini yahorewe 7, Lameki we azahorerwa 77. Iryo ni ijambo ry'Imana. Uyu mubare 7 Yezu yakoresheje muri ivanjiri, 7 gukuba 70, murumva 7 gukuba 70 urerekeza ku isezerano rishya. Mu gihe mu isezerano rya kera hari harimo kwihorera, vengeance, mu isezerano rishya tolerance, koroherana. Nguyu rero koroherana, ngaha 7 koroherana, ukorohera mugenzi wawe kwamworohera, kuko nawe nanjye turabanyabyaha, turanabagenzi hano ku isi. Koroherana kugeza ku ndunduro, koroherana kugeza ugeze mugenzi wawe hehe mu ijuru. Ngize imbabazi Yezu ari kwerekeza kuri Petero, ukomeza tubabarira, kudacika intege, kutigera turambirwa mu kubabarira, kuko umuntu ari ukora icyaha n'ubundi. N'umuntu nanone nukeneye imbabazi z'Imana. Nurambirwa n'imbabazi z'Imana byumvikane, uzabanza urambirwe n'icyaha. Mu gihe ugikora icyaha ukeneye imbabazi z'Imana. Ingingo ya 2, isengesho rya Dawe uri mu ijuru. Isengesho rya Dawe uri mu ijuru ni isengesho rimwe inama nziza, ubwo batubwira umurongo w'inama yiyubashye ugirwa n'ingingo 3. Mbere na mbere duharanira ingoma y'Imana. Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe igere hose. Hanyuma ubutungane bw'Imana, ubutungane bw'ingoma y'Imana, ibindi tuzabigerekerwaho. Ibyo bindi rero harimo n'imbabazi, bya bindi tuzahabwa Nyagasani azatugerekeraho. Iri sengesho rya Dawe uri mu ijuru harimo igice kindi kivuga ngo utubabarire ibicumuro byacu nkuko natwe tubabarira abaducumuyeho. Amen. Ngira iri sengesho ryikubiye muri ivanjiri no munsi, ngo twumvise umugaragu wababariwe na shebuja ibintu yaramufite akabimurekera, ariko we yarangiza akajya kuniguza mugenzi we. Ntiyitaye ku mbabazi yahawe byibuze, ahubwo ahise afatiraho ajya kwihorera, ajya kuniga mugenzi we, amufata mu muhogo. Mbega bibi. Iri sengesho rya Dawe uri mu ijuru akenshi turivuga turushura, tukaza kwibagirwa ko rikubiyemo ifunguro ridutunga buri munsi, arizo mbabazi z'Imana. Dore ko turi abanyabyaha n'abanyantege nke, tuba dukeneye ubuvunyi bw'Imana, ngo Imana ize mu byacu, bityo Imana ikaba ariyo ya mbere mu buzima bwacu. Twumvise mu isomo rya mbere yo mu gitabo cya Yozuwe uburyo abahereza bitambo baheka ubushyinguro bw'Imana, akaribo banziriza kureka Imana igatubanziriza mu bintu byose dukora.
za mbabazi z'Imana, bwa bushyinguro bw'Imana, za mpuhwe z'Imana akazo za mbere zibanza. Dore ko twebwe tubanje akenshi dukora nabi, tujye tureka Imana ibanze, nibwo natwe tuzagera heza. Iyo twabanje tumererwa neza, tugera heza. Bamwe bati koko twabarira nk'uko Imana ibabarira? Yego ntibyashoboka, kubera ko twebwe turi abantu turacagase, nous avons des limites. Ariko nanone natwe twigana Imana, turebera ku Mana. Ikindi twakongeraho nuko nyine imbabazi z'Imana ari impano. Kubabarira ni impano, ntabwo bipfa kuza ngo ndababarira. Akenshi uzasanga abantu benshi bahemukiwe, akenshi akaza mu gitutu n'igitugu ati tanya imbabazi, saba imbabazi. Nibwo uzasanga ibinyamakuru byateranye, radio, televiziyo, ati tuje kureba umuntu ugiye gutanga imbabazi. Akenshi ibyo bintu mefievu muzagitondere, kuko akenshi bibaraga hato. Nta muntu uhata imbabazi, kuko imbabazi ari impano y'Imana. Ese ufite iyo mpano y'Imana nawe? Niba uyifite rero byumvikane, urababarira, urasaba kandi ugatanga imbabazi. Ako kajambo ati nkuko nawe, nkuko n'Imana nayo itubabarira, ako kajambo nkuko karaduhamagarira natwe kongera kureba kuko niba natwe tugira abagenzi bacu impuhwe. Amakosa dukora, Nyagasani uramutse witaye ku byaha byacu ninde warokoka? Umunsi umwe hirya kure cyane muri Afurika, ngo mu rugo rumwe rw'umugabo n'umugore ngo bari babanye neza, ariko umwe ntashyira undi makenga, umwe agahora akeka mugenzi we ko ashobora kumuca inyuma. Nuko igihe kimwe kiza kugera, kandi yuko nyine yishyuye atararabushyitsi, kandi ngo hanyere ntihuma. Nuko umunsi umwe umugabo muri uru rugo ngo baza kumufata mu rugo rw'abandi, yaciye inyuma yagiye kurusenya. Ubwo yari yafashe umwana wo mu rugo ku ngufu, nuko bafata icyemezo cy'uko bagiye kumufunga. Ubundi akamara igihe kirekire mu buroko. Umugore we anyura hirya anyura hino, agurisha ibintu yari afite byose byinshi cyane. Nuko ajya gusaba imbabazi, agiye kubona bya bintu atanze, ya mirima n'amatungo, agiye kubona abana bafunguye umugabo we. Nuko bakomeza bishima mu rugo rwabo. Ikindi gihe cyaje kugera, wa mugore niba ari ukwihimura ntumbaze, agiye kubona wa mugabo atuje umunsi umwe muri rwa rugo yari amaze gufungurwa, agira cya afata umugore we nawe ari kumuca inyuma. Noneho amufata n'umutegetsi ukomeye cyane, areba hirya areba hino. Nuko wa mugabo ubwo umuyobozi ati urahitamo ngo ushyire ku karubanda, ubundi akazi uhita ukazinukwa burundu, cyangwa usinyire sheke ihwanye n'amadolari 7,000, ubundi nkureke wigendere. Nuko wa muyobozi atekereje uburyo akazi agiye gukavaho bitewe n'icyo gisebo yarahuye nacyo, ahita afisinya ya sheke, ubundi asigira wa mugabo bikoza rwa rufaranga rwe. Nuko igihe cyaje kugera, umugore aravuga ati ubu bishoboke ko birangiriye aha ngaha. Nyuma yuko amaze kwakira rwa rufaranga, ahita abwira umugore ati vuba na bwangu, nkubone wageze iwanyu, uzongera ugaruke mu rugo rwo iwanyu wongeye kunkwera, kuko unsebeje unciye inyuma. Naragukoye none ibi nibyo nkoreye, naragukoye none uri kunca inyuma. Vuba na bwangu ujye iwanyu. Yewe na n'ubu bishoboke ko wa mugore akiri iwabo, bakiri gushaka indi nkwano kugira ngo mukwere, mu gihe wa mugabo akiri kurya rwa rufaranga bari bamuhaye n'ubundi wa muyobozi yamuhaye. Na n'ubu bishoboke ko akiri kururya. Bayoboke b'Imana, Yezu Kristo akuzwe. Ngiye icyo bita vengeance, kwihorera. Mugenzi wawe akagukorera kiriya, nawe ejo bundi ukazamwishyura ikindi kibi. Ngo kuko abagabo abenshi tubayeho, wasanga nawe uri umugabo narigiye kuvuga mbwa, bamara kugira neza ejo n'ejo bundi nawe ukagira abandi nabi. Hari akantu bajya bavuga mu ngo, mumbabarire abagabo ahantu muri, ko abagabo benshi batajya bihanganira abagore babaca inyuma, ariko abagore bo bishoboke ko bajya bihanganira abagabo babo. Uze kureba niba ako kantu kuko ariko ngo baracyari ubushakashatsi ko abagore bashobora kuba ari bo bihanganira abagabo babaca inyuma kurusha uko abagabo bihanganira abagore babaca inyuma. Ngo baracyari ubushakashatsi, ntuze kumbaza aho bizarangirira. Reka tujya ku ngingo ya 3, twiganire kuri Maximilian Kolbe waranzwe no kwitanga, akitangira urugo. Rwa rugo ruba rukeneye imbabazi z'Imana, ihumure ry'Imana. Amateka mutagatifu Maximilian Kolbe aratwerekeza uburyo muri no minsi tugomba gusabira ingo. Reka tuyazirikaneho gatoya, maze turebe imbabazi z'Imana uburyo zitambuka iwacu, turebe uko no kujya tubabarira cyangwa ko tujya twihorera. Batubwira ko Maximilian Kolbe yabayeho hagati y'1894 n'igihumbi 1941.
akaba yaravukiye muri Polonye. Ababyeyi be ngo bari abakene, ngo arangije amashuri abanza yimukiye mu isomero y'Abafaransikani, ngo abakuru b'Abafaransikani bohereza i Roma kwiga teolojiya. Igihe ubutegetsi bwo mu Burusiya bwigaruriwe n'abakomuniste, Kolbe na bagenzi be b'abasominari nibwo bashinze umutwe w'ingabo za Bikira Mariya utasamanywe icyaha. Arangije amashuri i Roma, yegukanye impamyabushobozi ihanitse muri filozofiya na teolojiya. Yahawe ubusaserdoti muri Nyakanga 1919, nyuma asubira iwabo muri Polonye. Ageze iwabo yihatiye cyane cyane kwigisha no kwamamaza umubyeyi Bikira Mariya utasamanywe icyaha. Yandika akanyamakuru kakwirakwizwa mu bakristo hose mu gihugu. Hashize iminsi yatangije ishapiro, yandika utunyamakuru tw'urubyiruko twasohokaga buri munsi. Byose amaze kubona ko biri gukora neza, yafashe inzira ajya mu Buyapani. Ajya hitwa Nagasaki, ahashyira ishapiro, atangira ubwo kwandika akanyamakuru ko kubahiriza umubyeyi w'Imana Bikira Mariya utasamanywe icyaha, kanditswe mu Kiyapani. Ngo igihe intambara ya kabiri y'isi yose itangiye mu 1939, ingabo za Hitler zigaruye igihugu cya Polonye. Guhera ubwo rero imirimo y'ubwanditsi Padiri Maximilian Kolbe yakoraga irahagarara. Ngo mu 1940, kimwe n'abandi benshi ba Padiri Maximilian Kolbe arafatwa arafungwa. Ngo ku itariki 28 Gicurasi 1941, abapolisi ba Hitler bamwimuriye muri gereza. Aho ngaho harafungiwe abakora imirimo y'agahato, hakaba n'inzu y'ihotorero ry'imfungwa. Mu mpera z'umwaka wa Nyakanga muri uwo mwaka nyine, umwe mu banyururu aracika. Abapolisi ba Hitler baramushakisha baraheba. Komanda wategekaga gereza arabisha bikomeye, ategeka ko kubera iyo mpamvu hagomba kunyongwa abanyururu bagenzi be 10 bicishijwe inzara. Muri abo 10 hari umugabo witwaga František waborogaga cyane kubera agahinda k'umugore n'abana asize. Padiri Kolbe rero abona amarira n'agahinda uwo mugabo ajyanye, amugirira impuhwe. Nuko yegera umukuru wa gereza amusaba kunyongwa mu kigo cya František. Baramwemerera. Padiri Maximilian Kolbe rero yapfuye tariki 14 Kanama 1941 yicishijwe inzara. Nuko hasozwa by'Evanjiri ya Yezu Kristo ngo ntawagira urukundo ruta rw'umuntu haramagara ye kubera inshuti ze. Tubisanga mu Evanjiri ya Yohana mu 15:13. Ngiye imipfira mutagatifu Maximilian Kolbe yitangiye urugo, kwitanga. Ya nteruro y'Ifaransa igira ngo aimer égale donner et donner égale pardonner. Ngo gukunda ni no gutanga, kandi gutanga nta kintu utanga usibye imbabazi, impuhwe. Ngo uko kubabara kugira ngo barire abandi. Muri iyi minsi dukeneye abihaye Imana, abapadiri, abitanga, bakitangira ingo, kwigisha ingo, kujijura ingo, kuyobora ingo. Ibyo byose birerekeza ku mbabazi z'Imana, dore ko urugo atari urukiko ahubwo ari imbabazi z'Imana. Ni ngombwa rero kuzirikana ko amateka mutagatifu Maximilian Kolbe twongere turebe niba ingo zacu natwe ari imbabazi cyangwa niba ari indiri yo kwihorera ndetse no kurwana. Muri no si ntago dukeneye ingo nyinshi cyane, ahubwo dukeneye ingo zirimo imbabazi. Dukeneye abantu bitangira ingo. Ese uri mu bubaka ingo cyangwa uri mu basenya ingo? Muyobozi wasanga uri mu bubaka ingo, byaba ari byiza. Wasanga uri mu basenya ingo, icyo zubakisha ingo nta kindi usibye koroherana buri munsi. Ngize imbabazi zigomba guturanga, bityo natwe tukerekera Nyagasani, ubuzima bwacu bukaba ari ugusingiza Nyagasani. Nuko abantu henshi bahetse umuvumo wo gusenya ingo z'abandi. Nawe rero urabe utari muri abo bari gusenya ingo z'abandi, ahubwo wubakire kuri Kristo. Dusabire ingo zacu kugira ngo zirushaho gukomera kandi zikomezwe n'Imana, impuhwe z'Imana. Dukeneye abapasiteri bitangira ingo, bakaziyobora kuri Kristo, bakazubakira kuri Kristo. Muri abo urimo mutagatifu Maximilian Kolbe, udusabire buri munsi. Mwese Imana ibahe umugisha. Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Padiri Masumbuko Ladislas wa Diocese ya Cyangugu.